Wa musi twari dutegereje urageze turanezerewe Mutweretse ibirori bageni beza Iyo sayo urukundi babera impamba Mukomerwa amashyi urwunye n'impundu za kibyeyi Natubereye beza Turizihiwe, murizihiwe Natubaniye neza Turizihiwe, murizihiwe Natubereye imfura Turanezerewe, muranezerewe Magura marembo urugo nurugendwa Turasaba Imana ibagwiriza imigisha Mutunge, mutunganirwe Natubereye beza Turizihiwe, murizihiwe Natubaniye neza Turizihiwe, murizihiwe Natubereye imfura Turanezerewe, muranezerewe Mushinjagira gisheja Sheje banya kubyara banya guheka uko mushaga uku urakomeze kuburugero urwanyu ahora urugwiro natubereye beza turizihiwe murizihiwe Nezerewe ubwo butwari nubwo kuratwa turizihiwe murizihiwe urwo mukunda uraruhorana urizihiwe arizihiwe urwo mukunda uhora rutoshye aturunuru yishona wishye mukunzi mwiza w'ibihe byose unyemerere nkwakire mu ruhame rwa benshi komeza bindi ati nyemerera ariko nanone mbere yuko n'ubundi tuyambe muzimu zingo nagira musare umwe mu bingenzi bacu yigire hina turagize imana ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amen ngwino roho mutagatifu sanga mu mitima kwemera bagukunda Uwereze roho wawe byose bebishya sizabone guhinduka dusabe Mana wamenyesheje abakwemera roho mutagatifu turagusaba kubwirizwa nawe gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka kubwa Yesu Kristo umwami wacu amen uganze muri ingando maze ineza yawe dusakareho tukweretse imiryango yateranye Mana tukweretse urugo rushyashya nyagasani umaze kumugisha mu kanya gashize ukomeze urube hafi kandi urugire inama ukomeze uhe imiryango yombi yateranye uyikomereze urukundo kandi uhe kunga ubumwe tubigusabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristu amen ku izina ry'Imana data na mwana na roho mutagatifu amen Mungkin kita masih terus ini. Mungkin kita masih terus ini. Jadi, sebenarnya, sebab
Kira. Ashimye.
umukunzi aho ejo kuri cumi n'umunani nibutse ko hari amasezerano nagiranye na Christophe naje rero mfite ibyiciro byose n'abandi bari mu mujishi naje nje nguhekeye umugeni witwa Aline. Ngira aho mu byubahiro bye namusaba agahaguruka. Wabibonye ko ntabwo nigeze nkuguranira, ntahaguruka na byo mbuze Aline sharira rumwe. Babaye umwe. Ubutumwa cyangwa se ijambo rikuru ryari ryo naje muhetse nk'umuryango wa Christophe. Za nzoga zose bwa butumwa bwose mwamuhaye ntabwo handi hose navuze yageze mu nzira ngo azigurishe cyangwa se azisome ntagere iwacu akanjamana. Christophe, uri imfura y'ubutumwa umuryango wawe ukomeza ukugirira icyizere, ubundi reka nisabire aba bana bacu ariko mwabampera amashyi. Kuko nk'uko wayivuze neza by'irembo, irembo murarimba ndetse n'inka rifata irembo urayisiga, irembo riguma ari ryanjye ariko kumbwira ko ntazatinda. Ntabwo natinze, naraje nza mbasaba umugeni. Umugeni muramunyemerera ariko icyo mutampaye ni inkwano. Nanjye mbabwira ko naje ndi umutunzi, ntari umworo, murankusha inka murazishima. Nimushimire umusaza rwose amusezera twasezeranye, ntabwo yawushije. Muri make rero nk'uko umugeni mwamumpekeye, mwampekeye umugeni uje kubaka urugo n'inshuti ye Kayitare. Ariko icyo dushima ko imigenzo yose bayubahirije. Muri make kandi ndizeye ko ibyo dusaba Imana izabiduha, izabiduha byanze bikunze, izabaha urubyaro, muhorane amata ku ruhimbi, muhorane amata yo kurera abana, muzagwire muzagira abuzukuru, mugire n'abuzukuru. Tumukomere amashyi neza. Abo nabo ni ababyeyi ntangire kuko ntibagereranywa n'abandi bose. Kubashagara no kubaba hafi kuva kiriya gihe. Ndavuga muri wa mugaragu w'abagaragu b'urukundo dufatanyije. Ndavuga umujari.
so gusa kuko nzakwitura bihagije ati Imana iguhe umugisha turagukunda cyane murebe hano ndagusezeranyije mama igihe cyose uyu munsi n'iteka ryose imitima yose itekereza iki yewe niyo tukubiri igihe cyose ndagutekereza ati mubyeyi mwiza nyemerera I am a man of God. Imana izabe mu rugo rwanyu hanyuma kandi nk'uko mutunejeje muzanezezwe n'abana muzabyara Imana umugisha umuhungu wanjye urakoze felicitation ati mwana wacu felicitation turakwishimiye gusa tuzagutetesha tugutoneshe turakwishimiye Imana iguhe umugisha intambwe idasanzwe yo kugira ngo watere imbere Imana ijye iguhe umugisha turakwishimiye amatsinda agira ngo I am a Chimina. Ariko badutumye bati Aline na Charles bagire ubukwe bwiza kandi kabisa Charles urusa umugore w'umutima Aline umukozi kabisa ni n'umugore w'umutima wose kandi bakaba babifurije urugo ruhire ubundi butumwa bwari buvuye kwa bosi wa kapitan I am a little bit of a ibwami bakeneye rero kumenya uko twasanze ab'ibwami unyemere rero mubyeyi mwiza njye gutanga ubwo butumwa uko nabasanze ndetse n'urugendo uko rwagenze kuko nabo bafite amatsiko yo kumva ubutumwa mu by'ukuri ntabwo nakwereka ntabwo baguhaye uretse ko ubona abanyarwanda sugira ngo nitwashime yenda hari igihe uzatuma abana ariko uzabatuma aho hose ahonze maze rero umubyeyi mwiza uzi ko iwacu ari ababyeyi nyine umuntu yifuza yose rimwe maze rero njya kubyara kugira urugendo rwiza kandi turamukirizaho mwasize uti mwakunze turi mubyare muheke mukomeze ubujisho byiza cyane mwakoze mbifurije kubona byiza gara neza fata ifoto mana nziza ushobora byose n'ubundi tukweretse umukwe n'umugeni turabakweretse ngo wowe umugisha muri byose tubasaba imigisha y'umugeni ibumoso
tubasabiye gutunga bagatunganirwa gutuza umutuzukari wabo tubasabiye mu rugo rwabo kugira ihumure tubasabiye kugira abana b'abahungu n'abakobwa tubasabiye gushingwa by'umugongo tubasabiye kukumenya no kugusobanukirwa uzabe umubyeyi bakubera abana turasenze kugira ngo buri muntu wese witanze uko ashoboye kose ahabwe umugisha nawe ngaho rero bibaye ngombwa ko tudakomezanya bamwe ugenewe n'abagiye usigaye n'abasigaye bagere mu ngo amahoro kandi n'abandi tumeze kubarinda nimwe n'imbabazi n'ibambe byawe dukomeze kutwomaho iteka byose ni mu izina rya Yesu amina. Kera amata ni umuco nyarwanda ntacyo tuzahinduraho na kimwe rero ngira ngo ba nyirasenge bari hano ngira ngo ibindi turebegera hariya hepfo twazanye imbuto z'ubwoko bwose ngira ngo izihingwa mu Rwanda urazizi twazanye amasaka twazanye ibishyimbo twazanye umuceri twari dusobanuye kimwe kimwe cy'umugeni umugabo ni umugabo w'umutware w'urugo mujye munabimenya ahantu muzajya hose nuko rero nakora umuhango wo kubikurura barangiza babaha amata kera aho twakoraga amasizo tubitaga amasoso ntabwo iki turagenda tujya mu iterambere rishya ariko bitavuze ngo ari imihango tuzahindura umwe arahereza undi umugabo aranywa n'umugore anywe nibarangiza umwe araha umukobwa undi aha umuhungu cyangwa na ni kuvuga ngo umudamu arahereza umuhungu umusore ahereza umukobwa ariko nibo banze mu mwubwanyu amata kandi mwumve mu gutomereka duserega mamana dushya pfa mu gitondo ni umusomo rwose kandi bafurabane oya amata turayafite niyo nicyo bivuga ubwo noneho mubahe bifashe kete nazanje mu mashyiragaho barya hagati bamwe bajya inyuma abandi bagitwashyira hagati kana kamama we
basaba imigisha twifuza kugera ku murongo batwifuza imigisha yose hanyuma twongera n'ikintu kivuga ko twazanye imbuto z'ubwoko bwose twarahinze yahingaga umwana natwe n'umuryango twahingaga rero dushaka kugira ngo imbaraga zawe n'izacu zifatanye ntabwo twabwira ngo twiherere tunabigumane hanyuma tugusaba ko tumaze gushyingira ko tuzatwereka aho bakiri abana wahatweretse wahabonye niho tuvuye ni mu rugo rwawe ejo mu gitondo bazafata amakaramu bajye guhinga bazafata amakaramu bajye kwandika urabona iterambere aho rigeze ubu niwo mutwe wese ubu niwo mutwe tuvuyemo aho tukajyanye mu mico n'ibikorwa tugiye gukora tugiye gutwikura abana bacu kandi tubifurije imbaraga n'amahirwe n'imigisha kandi ibyo imana yabateguriye byose izabibaha ntabwo niba bavuga byinshi mu muhango w'ukwicwa mwese namwe nyuma mutabizi murakoze imbere nk'uko twabagannye mukaduha inkwano kugira ngo nabanza ngasaba Kayitare Charles agahaguruka murabona ko yanahindutse umugeni twasabye rero naho Imana rinde wagejeje rumu banze murebe twakase mu bande icyo twifuzaga ikiriya kuko umwana wacu yatugeje mu kanya rero twaboheje tugenda twenyine ntabwo twari tugiye mu bundi rugamba cyangwa izindi gahunda cyari bwica twari tugiye kureba imbuto ariko ababyeyi bari baje batuzaniye imbuto kugira ngo ejo bundi Aline azakomeze ibikorwa nk'uko byari bisanzwe ubundi mu muco nyarwanda iyo ataratwikuza umugeni ntabwo aba yemerewe kugira ikintu akora mu kanya rero ni umuhango twari turimo batuzaniye imbuto z'ubwoko bwose by'ukuri ntacyo nabasaba kugira ngo twagize amashyi tugashimira uno muryango kuko mu by'ukuri icyo twaba wifujeho cyose wagikoze neza basigaye umubyeyi rero Kalisa nasaba abasore banjye hariya bakakwakira ariko igihe n'ibihe bizaza ntabwo tuzibagirwa ineza umuryango wo kwawe Sisirasi wateye turabashimiye rero umwanya mwikuru nk'iyi mukaza kubana natwe kugeza kuri iki gihe cy'umugoroba ni iby'agaciro kandi tuzahora tubizirikana nk'uko rero Diyone yari yabivuze urugo rwacu ni rugari nk'uko yabivuze hari ariko hari abatakure hari abafite izindi nshingano zitumwe ariko ababishoboramo ubwo turakomeza tutaramanye tuganira gusa dukomeza no kubasaba kuzakomeza kutuba hafi nk'ababyeyi ntibatugire inama nk'uko wari padiri yabitubwiye hari n'umusaza yabitubwiye tugomba kubakira ku nama zayo kugira ngo ibyo twatumye ntatinze rero no kubashimira murakoze cyane kubana natwe nibaza ko n'ikindi gihe tuzabiyambaza muzadufasha bakurare nakoze ndabashimiye ariko mbere na mbere nshimiye imana hari ukuntu umwana w'umuntu atekereza ariko siko imana itekereza ndayishimiye kandi yumve ko yishimiye mu mbaga ingana gutya ihabwa icyubahiro namwe ndabashimiye nshimiye ababyeyi bambaye hafi iminsi yose wenda kuva nkivuga kuba ngeze hano ku bwanyu ndabashimiye cyane
inama nziza ibitekerezo ni byinshi navuga ariko mu ijambo rimwe navuga ndabashimira ubwitange nk'uko yabivuze byinshi agize byinshi byo gukora ariko n'urukundo byose ni urukundo burya nta kindi gitumye twese turi aha ngaha ni urukundo imana ibahe umugisha icyo nabasabira ni umugisha gusa ntabifatika mfite ariko imana irabifite navuze byinshi kuko byinshi yabivuze turabasaba ngo tube hafi cyari abana nubwo twabaye umugore ariko mbere yanyu turacyari abana wenda hari abo turuta bo ntibiyumvemo cyane ariko abo tubwira barabyumva tube hafi intambwe zanyu turazikeneye yaba mu buzima yaba no mu bugingo bwacu turabakeneye cyane reka bashimire abakozi cyane ba nyampinga na ba nyiramirimo natwe turabafite umwaka uza ukwezi kuza rwose ntuzatinye kugana iwacu aho kunyemerere kugejuru nkundiye urwandiko mugihe muba mutaramye muri gukora isuzumabumenyi ry'ibyiza mumaze kugeraho n'ubutumwa bukomeye n'uburyo mumaze gutungisha umuryango wo kwa Juvenali mu butumwe bwiza murenge nta bukungu bwasabye mwakiriye ariko igihe kiruta umwana utwanga arakaza amatatu n'ibiri arakaburimba n'abakambwe kugendana n'ibitwerere buriya nyakwigira imana ubundi imana dukomereze ubugingo dukomeze twivanire dukomeze dushyingirane dukomeze tugabirane amatungo dukomereze n'ibitaro mugenga wanjye Yesu wandindiriye ubuzima duhe imitima dukomeze tube hamwe kandi dutekereze bimwe dufashanye dukomeze duterane inkunga tukuragije rero uyu muryango mugari ugiye gutandukana natwe nyagasani ubagende imbere ubagende hagati ubagende inyuma maze nitwumve inkuru nziza ko bagezeyo nyagasani tuzazamura ishimwe ryawe mu izina ry'umwana wawe Yesu Kristu amen ku izina ry'Imana Data na mwana na Roho Mutagatifu Thank you.
Maze koko bikambera, yeah.